Omusile Queen ni umukobwa ya mwiza, umukobwa uhora usa neza, horana za makiyaje, umukobwa wambara neza, umukobwa yifotoreza ahantu heza, ya usohokera ahantu heza, utembera, mbisi woga gatatu ku munsi, uhindura imyenda gatatu ku munsi. Ya kuba Silly Queen bisaba kuba ufite amafaranga pe. Tangira utwibwira, unibwira abadukurikiye. Ni amazina yanjye, nitwa Sandrine. Hanyuma Sandrine ni muntu ki? Ya Sandrine ni umukobwa wafashe abahanzi mu mavideo atandukanye, indirimbo z'abahanzi. Okay, muri make uri umu Silly Queen se nk'uko tujya tubyumva? No, ntabwo ndi Silly Queen, ntabwo ndiwe. Hanyuma ko tugenda twumva se aba Silly Queen umuntu ugaragara muri video, abantu baratekereza ni umu Silly Queen, umuntu uri gutrendinga kuri social media ni umu Silly Queen. Wowe ntabwo uri umu Silly Queen? Oya, ntabwo ndageza ku rwo rwego, ntabwo ari byo. Kujya muri video ni nk'uko buri wese yajyamo nawe wajyamo, ntabwo bihindura icyo uricyo, ntabwo bihindura kuri Sandrine usanzwe. Ntabwo ibyo bya Silly Queen ntabwo njye mbirimo. Aba Silly Queen bari ukwabo, nanjye ndukwanjye. Hanyuma se kuvuze ngo ibya Silly Queen ntabwo birimo, nturagera kuri urwo rwego kuri wowe umu Silly Queen. Buri wese avuga uko abyumva, wowe kuri wowe umu Silly Queen ni umuntu umeze gute? Umu Silly Queen ni umukobwa ya mwiza, umukobwa uhora usa neza, horana za makiyaje, umukobwa wambara neza, umukobwa yifotoreza ahantu heza, ya usohokera ahantu heza, utembera, mbisi woga gatatu ku munsi, uhindura imyenda gatatu ku munsi. Ya kuba Silly Queen bisaba kuba ufite amafaranga pe. Okay, muri ibyo byose suvuze byo ba Silly Queen, Sandrine arabura iki? Sandrine yoga gatatu ku munsi, Sandrine akora iki? Arasa neza, yambara neza, yisiga makeup, Sandrine arabura iki ngo abe Silly Queen? Nta kibara kuko nta nubwo mbyifuza. Ntabwo mbyifuza ngiye ku giti cyanjye. Ntabwo wenda mfite ibyo ngo mvuge, nanabifite ntabwo nabigena kuba Silly Queen, nabikoresha mu bundi buryo bwanyinjiriza, ariko ntabwo kuba Silly Queen. Buri muntu agira amahitamo ye, n'aba Silly Queen ku ruhande bafite impamvu zabo, ngewe ariko ntabwo mbiteganya, sinabyifuza. Ibyo byose mu buzima kuba umuntu kujya ngo ntiwifuze ko ikintu cyakubaho, cyangwa se ntiwifuze ko ikintu ukiba, nuko ubute uba ubizi ko ari kibi. Ibyo byose hari uruhande urimo uraduhisha, utubwiye wenda ushobora kuba utubwiye ibintu biri positive kuri Silly Queen, ariko hashobora kuba hari uruhande ruri negative utatubwiye, kubera kuba wumva ko udashobora kuba Silly Queen. Niyihe mpamvu wumva kandi wumva ari ibintu byose byiza arabyujuje, ariko se kubera iki Sandrine ataba Silly Queen? Silly Queen ku bwanjye numva iryo zina sinzi, mba numva atari izina ryiza, kuko ni izina ryadutse vuba kandi risa rihitinga cyane muri iyi minsi. Kuri iryo zina kuri njye mba numva atari ryiza, atari ridashimishije. Ikindi ntabwo navuga ngo hari ikintu kibi, kuko ntabwo nabigiyemo ngo menye ngo hari impamvu wenda mbi yatuma ntabijyamo. Gusa nuko buri muntu agira amahitamo ye, njye ku giti cyanjye numva ko ntaba Silly Queen cyangwa se ngo mbijyemo nka biriya. Kimwe nuko n'undi muntu ku ruhande yavuga ati njye ndi gukora ku buryo nanjye nshakisha uburyo mbe Silly Queen. Ni ukuvuga ngo buri muntu ahitamo amahitamo ye nyine, gusa ku mpamvu zanjye numva ko nta mpamvu yo kurwana n'ibyo ngo Silly Queen. Ariko wenda abantu benshi iyo babajije igisobanuro cya Silly Queen, usanga bavuga ni umukobwa uri independent, ni umukobwa udashobora kuba adependinga ku bandi bantu. Urimo urabyumva wowe noneho kubera nawe ufite uruhare rwawe ubyumvamo, ese aramutse ari umuntu uri independent koko nk'uko ibisobanuro bimwe na bimwe bibigaragaza, Sandrine abaye Silly Queen hari ikibazo? Ya ndakeka nta muntu, sinzi ko nabikubwira, ariko biterwa nubwo utaba, sinzi ko nabikubwira, ariko ikintu cya mbere ni ubushake, kuko nk'ubu ndi kubwira ko ntaba Silly Queen. Hari nk'igihe cyagera nkumva ko mbishatse, noneho icyo gihe kuko buri gihe urimo nicyo kiguha ibyo ukora. Nk'ubu nshobora kuvuga ko ntaba Silly Queen, ariko igihe kiri imbere nkazumva ko noneho nshatse kubawe. Niyo mpamvu rero umuntu agendera ku gihe cye. Ubu nshobora kuba ntashaka kuba we, ariko bitewe n'ibindi bintu nzahura nabyo imbere, ubuzima cyangwa iki, izindi mpinduka zibayeho bikaba ngombwa ko naba ariko kugeza ubu ntago numva ko hari ikintu kiza imbere cyane.
kugeza ubu ntabwo uri Slay Queen. Hanyuma uri umukobwa ubwo wamenyekanye mu ndirimbo bitewe n'uko ugenda ugaragara mu maclip ya bamwe mu bahanzi. Nk'indirimbo, tubwiye nk'indirimbo ebyiri umaze kugaragaramo zamenyekanye mu maso y'Abanyarwanda. Indirimbo hafi ya zose zikinwa ku ma TV, ziri ahantu hose. Ariko hari indirimbo ya Mr. Kagame na Tom Cruise, niyo ndirimbo ya navuga ko yangejeje ahantu kure, navuga ko ariyo ifite aho ngeze ubu, navuga ko ariyo. Iyindi ni indirimbo y'umuhanzi bita Gauci. Gauci ni umuraperi, ntabwo nari muzi cyane, ariko nabonye afite indirimbo nyinshi, nazo zica ku ma TV. Indirimbo twakoranye ni nyinshi, kuko zose zirahari ku ma social media, kuri televiziyo zicaho, ni nyinshi. Ese wenda ujya, reka twisubirire inyuma gato, ukiri mutoya, wigeze wenda ukuru utekereza ko uzajya ujya mu maclip y'abahanzi? Hari igihe wigeze kubitekereza uravuga ati ibi bintu nabikora? Nkiri mutoya ntabwo wenda navugaga ku by'abahanzi, ariko njyewe ku bwanjye numvaga nshaka kuba, nakundaga ibintu bya filime cyane, sinzi impamvu atari byo nakoze, ariko nakundaga ibintu bya filime. Hari na groupe nabagamo zikina filime, nkumva nkunze gukina filime. Ikintu cyanamfashije akenshi na ibintu bya gutinya kamera, ni ibintu kujya mu mavidiyo, kuko nari ntuye n'ubundi menyereye imbere ya kamera, ni ibintu bitangoye. Niyo mpamvu rero kugeza iyi saha ntabwo numvuga ko nabo umuntu ujya mu mavidiyo y'abahanzi, ubwo numvuga ko nza kumenyekana bindimo. Sinumvaga ngo nzamenyekana gute, nzamenyekana biciye mu zenzero, gusa numvaga ari ikintu kindimo tu. Kubera ko kumwe umuntu uburi nko ku ishuri ukajya mu magroupe atandukanye ya filime, nkumva amakinamico ni ibintu nakundaga, ariko sinari nzi ko nzabivamo ubwo nkajya mu kindi kintu nyine. Gusa urumva ko ni ibintu bimwe bisa, nagize amahirwe mbona ibindi bimeze nkabyo, gusa zari inzozi zanjye. Okay, birumvikana. Noneho iyo umuntu atarajya nko mu kintu, hari uburyo abatekereza kimeze, hari uburyo abatekereza ukuntu bizagenda, ariko ugasanga wenda ntibihuye n'uko bigenze mu buzima busanzwe. Nawe mbere y'uko ujya uba wajya muri clip, wajya muri izo ndirimbo, hari uburyo watekerezaga bizaba bimeze, hari uburyo watekerezaga ukuntu ishusho yabyo muri rusange? Tugereranyize noneho mbere ugitekereza, ugeze kuri scene, ugeze kuri set ahantu bagiye kuba bashutingira iyo clip, wumvaga umeze ute? Wumvaga bigiye kugenda gute bitewe n'ibyo wenda wumvaga, wumvanaga experience bagenzi baba bafite, nawe ibyo wahasanze wabonaga bimeze bite? Bwa mbere na mbere byabanjije kungora, kubera ko ikintu cya mbere cyatumaga ntinya n'abantu, kuko iyo muri gushutingira ahantu ntabwo hari abantu bashungera. Abantu baraza nimba ari ku muhanda, nimba ari ahantu muri hoteli, abantu baraza bagashungera. Isoni rero nagiraga isoni cyane mbona abantu bandeba, icyo kintu cyabanjije kumvuna. Ikindi ku bijyanye n'uko abantu bavuga abakobwa bajya mu mavidewo cyangwa ukuntu nabyumvaga, nanjye nabyumvaga nk'uko abantu basigaye babyumva batarabijyamo, batazi uko bikorwa. Numvuga nyine abakobwa bajya mu mavidewo bafite uduco tw'ubukuntu, nyine nkumva ni ikintu kitari cyiza, nkumva hakorerwamo ibintu bibi bitandukanye nk'uko n'ubundi bamwe bakifite mu mitwe yabo. Ariko nkimara kubijyamo nibwo namenye ko ari ukwibeshya mu mitwe yacu, ni ibintu twishyiramo. Nasanze ari ukwibeshya, kubera ko ubujyanywe n'akazi ntabwo ari ibintu byo kwishimisha. Njye ntabwo mbikora nk'ibintu ngo byo kwishimisha, mbikora kuko binyishyura. Murakora, mwamara gukora ugataha, nta bindi birenze. Ubwo iyo hari ibindi birenze nyine ni kubuteye cyangwa se niko mwumvikanye n'umuhanzi. Ariko kugeza iyi saha nta muntu ndumva wafashwe ku ngufu n'umuhanzi, nta muntu ndumva wafatiye muri shuti, ntabwo bibamo. Ahubwo nuko twebo hanze tutarabimenya, tutarabyinjiramo, tubyumva ukundi, ariko ntabwo ariko bimeze. Ubundi buri ndirimbo busanga ifite story yayo yihariye, ugasanga umuntu araririmba warambabaje, cyangwa se wenda wabonye amafaranga nshiranye uragenda. Wowe scene ya mbere wagaragayemo wari uwa muhanzi, iyo ndirimbo yavugaga kuki? Se wari umukobwa, wenda byari muri negative side, cyangwa wenda hari ukuntu byari byiza uvuga ati wenda wambaye hafi ibintu nk'ibyo ngibyo? Scene ya mbere baguhaye yari imeze ite? Ni mu type twarakundanaga turi abasheri muri scene, muri iyo ndirimbo angaragariza nyine ko ankunda, ariko njye nkagerageza kumusha inyuma nyine. Twarakundanaga nanjye nawe mukunda, ariko nyine ku ruhande nkajya ngira ukuntu muca inyuma aza kubimenya finali nyine. Urebye ntabwo byarangiye neza. Mu buzima busanzwe si ujya ucana inyuma? Oya.
Ntago birakubaho abera. Aho kugira ngo nce nyuma buriya nago katira. Ahubwo ati nago biri kuvamo cyaho. Okay, hanyuma akomeje ukomoza ku kintu ngo cyo kuvuga ngo abantu ngo bagenda abakobwa bafite ngo uduco tubi ngo ariyo mpamvu twe tubibona nabi wenda umukobwa wagiye muri clip. Ariko nanone ntago twakirengagiza ko ari abanzi bamwe na bamwe bagira imico nayo itari myiza, ntago twabyirengagiza. Ese wowe muri iyo kariyeri yawe yo kujya mu maclip, nta muhanzi mwigeze mwenda murangiza nko gukora cyangwa se gushutinga cyangwa se niyo yaba umuproducer n'umukameraman ugasanga aragushagari, ariko bitewe naya mahame Sandrine yihaye akavuga ati ntago ari ibi byanzanye muri kariyeri. Kugeza igihe mbimazemo ntago birambaho ngiye, ahubwo akenshi abahanzi dupfa amafaranga. Faranga gute? Abahanzi turapfa ibyo bintu, ntawe urabinzanaho rwose. Oya, ntawe ntago njye birambaho ibyo rwose, ahubwo akenshi dupfa amafaranga abahanzi. Nk'uwuhese mwapfuye amafaranga? Ntabwo navuga izina, ariko abahanzi ikintu mbisabira mujye mutwishyura neza, tuba twabakoreye imiti. No, hari byumvikana n'umuhanzi amafaranga akubwiye ati ndakwishyura nyuma video yarangira mbwije mugiye gutaha, ngakira ngo itike ngo ubwo ndi ni kuri telefone nyine akazana impamvu zidashira kandi video ye yarangiye, urumva nta kintu ahombye. Icyo kintu cyo dukunda kujyana ikibazo nyine rimwe na rimwe, ntabwo ari benshi, ntabwo ari bose, hari n'umwe mukorana neza mukarangizanya neza, ariko ibijyanye n'ibyo byo gufata ku ngufu byo kukwakira icyaha ntabwo njye birambaho. Hanyuma ariko hari abantu bari muri kariyeri isa n'iyawe, hari igihe usanga banakwa ruswa y'igitsina, ibyo ntabwo twabyirengagiza, ibyo byo ntabwo birakubaho. Ari indu yaka bashobora kuyikwaka, ushobora gusanga nk'indirimbo nk'agafaranga karimo karatubutse, birumvikana sibyo? Noneho kugira ngo uyibone uwe wabona iyo access yo kuba wakigera muri iyo clip, ugasanga nyine ni ibintu bisaba kata ndende, ariko harimo amafaranga menshi, ntabwo ushaka kuyitesha kandi condition ni yayindi n'ubundi, ibyo ntabwo birakuba cyangwa be ku mushuti wawe. Ntabwo kugeza ubu ntabwo birambaho, kandi ndakeka bitazanambaho kuko ubundi baravuga ngo icyaho ntahantu kijya. Nimba ku mutima wanjye uvuga ati nshaka kujya muri video nk'urugero nk'iyande nyasoshomora, wenda njyewe ubwanjye nimba wenda afite shuti akambwira ati mfite indirimbo ariko kugira ngo ujyemo biragenda gutya, kuko nzi neza ko aho ngeze nta ruhare yabigizemo, kandi naho ngize si yari azi ko nzahagera. Ni ukuvuga ngo njye ntago nakora ibirenze kugira ngo dukorane, nimba wataje ungana binsabe twumvikane ku mafaranga tunanire ngo bibi byange, ntabwo iyo mpamvu ndi yatuma mvuga ngo ngiye kwinginga umuntu ngo nkore ibi, ntabwo ngiye ibyo birambaho, si ntabwo nkinga ko bizamba kubera ko akenshi ngiye nkeka ko buri muntu wese aba afite aho azagera kuri reze bitewe n'ikintu ashaka, ntabwo ndumva ko hari icyo nakora kirenze kugira ngo ngiye muri video y'umuhanzi, kuko nzi neza ko nabo baba bakeneye abo bakobwa, kandi nzi ko nanjye hari uza akankenera akansaba nk'uko n'ubundi byakabaye bigenze. Nta mpamvu yo kujya kwinginga umuntu ngo mbabarira ngo icyo gihe ubikora iyo ushaka kwamamara gusa. Iyo nanone byashoboka iyo ushaka kwamamara kuba umusitari ngo ninjya muri video ye ngo ndabe umusitari ndamenyekana, ibyo nyine gusa. Ariko nzi ntabwo ariko nkora, ntabwo ariko bimeze. Umuhanzi nimba nyine turavugana tukumvikana bikarangira, byakwanga tukabireka. Hanyuma wifashishije urugero rwa Soshomura, Soshomura ni umuhanzi ukunda, ni umuhanzi wenda ni urugero rukuje hafi cyangwa se hari uburyo wenda umufana mu cyaho nifuza no gukorana nawe, birumvikana? Soshomura sinzi wenda impamvu ari rwo rugero ntanzi, ndamufana nk'ibisanzwe nk'uko wafana n'undi muhanzi wese. Dukoranye nabwo nta kibazo, kuko nawe ni umuhanzi nk'abandi nyine, bibaye ngombwa ko dukorana twakorana. Okay, hanyuma kugeza ubu ngubu abahanzi watubwiye ko abahanzi benshi batandukanye mwakoranye, se kugeza ubu nta n'umuhanzi buri wese agira wenda uko ashaka intambwe ashaka gutera, birumvikana? Wanatubwiye ko wowe nta kintu wakora kugira ngo ujye kuba wakorana n'umuhanzi, ahubwo nawe niba gushaka agomba kukunyuraho. Ese wowe nta n'umuhanzi runaka ushobora kuvuga ati njyewe umuntu dukoranye mbona byanshimisha turamutse dukoranye mu ndirimbo? Ya muhanzi sinzi wenda impamvu bimbajije, ariko ya manzi numva twakorana bikanshimisha. Bravan, yego. Kubera iki? Bravan nkunda indirimbo ze, akunda kuririmba indirimbo z'urukundo cyane cyane, ntago
impamvu batandukanye n'abandi ntagakunda kuririmba indirimbo z'amaganya ngo umukobwa yankatiye bigenda gutya yanyanze ndarize arimba uturirimbo tw'urukundo nyine gusa uburyo nyine akunda umukobwa amutaka amagambo meza n'icyo mukundira nyine tuharirimba neza agira indirimbo nziza z'urukundo ziri romantike muri make n'icyo mukundira nyine ngo bibaye ngombwa ko dukorana ibyo byacemeje. Hanyuma tugana ku musozo, ese wenda watubwiye ko umuhanzi niba ashaka ko mukorana arakubwira mugakorana, kugeza ubu ni ubuhe buryo wenda umuntu ashobora kukugeraho kugira ngo mukorane? Bigenda bite kugira ngo uhure n'umuhanzi muvugane? Ese ni inshuti zawe cyangwa hari urubuga runaka muhuriraho mugapanga ibyo gukorana? Oya, kugeza ubu nta rubuga ruhari, ariko buriya kenshi kuko ukugenda umenyana n'abantu benshi kuko akenshi nk'iyo mujye muri shooti muhura n'abantu batandukanye, ushobora kumenya n'umuproducer, umukameramani, abo nyine mugaharana manimero akavuga ati manimero yawe nzajya nkurangira cyangwa se nzajya nimbona umuhanzi ukeneye umukobwa nyine ni mw'ubwo buryo akenshi njye bikunda kumbaho, wenda n'abandi tuziranye tubasha kuvugana tukivuganira, ariko akenshi bica mu nshuti zanjye. Nkumva nk'umuntu arampamagaye ntazi ngo munampaye nimero yawe ambwira ko gutya cyangwa se yaba yarambonye nko kuri YouTube hari utu muri interview akaba sinzi wenda akaka nimero yanjye, akenshi ni uko tumenyana nyine tukavugana tukumvikana tugakorana. Ese kugeza ubu nta muhanzi wenda murananirwa kumvikana bitewe n'impamvu runaka usanga binananiranywe ko uba wajya muri clip ye? Ego, bibaho cyane wenda umuhanzi mukumvikana nk'amafaranga nyine akaguha makeya, biterwa n'uburyo mwumvikanye, biterwa n'umuhanzi ku giti cye, kuko abahanzi bose ntabwo amafaranga mwumvikana ari amwe, abatandukanye bitewe n'umuhanzi uko mubona, nimba azwi cyangwa atazwi nyine mwebwe nimwe mwivuganira ukwanyu, nimba mwumvikanye amafaranga akaguha makeya ubwo nyine uramubwira ati ntabwo bikunda nyine n'ubwo buryo. Ukomeje kugenda ugaruka ku kibazo cy'amafaranga, ese amafaranga kugira ngo ujye nko muri clip y'umuntu umuntu bimusaba nkangahe? Ntabwo navuga igiciro kubera ko icyo ni ibanga ryanjye, ibanga ry'akazi. Umunsi nagize ko iyo nshaka nzakubwira, ariko ni ukuvuga ngo umuntu umucira amafaranga bitewe n'uko umubona nyine n'uwo ari we n'uko aje. Hari igihe umuhanzi nyine yigize umuntu ufite amafaranga, mvuga ufite amarira, mfite amafaranga n'aya ya ukamufasha ukajyamo, ariko hari n'uwo muvugana nyine ambwira ati mbwira amafaranga ushaka mutanagoranye rwose kubera ko abantu ntabwo banganya ubushobozi. Umuntu ni ukuvuga ngo umuntu umuca amafaranga bitewe n'uko wamubonye niko ameze nyine. Hanyuma wambwiye ko umuhanzi mwakorana ukishima ni Buravan, ese aramutse wenda umuramutse mugiye gukorana wowe wamucajinga? Of course uramufana, wajya kumucajinga kandi n'ubundi uri umufana we iki, cyangwa wenda kubera uburyo umufana wenda wajya muri clip ye gutyo gusa? Nubwo umufana ariko mba ndi mu kazi. Nubwo umufana mba ndi mu kazi, umufana nk'uko ari umuhanzi twese tumwumva azwi nyine nka mufana, ariko tugeze mu kazi ubwo turajya mu kazi gufana bize nyuma. Ntabwo nta mpamvu yaba ivuga ngo dukorane gutya cyangwa hazemo iki kintu kubera ko, cyangwa se navuga ati kubera ko ndenze ndi umustari ntabwo byakunda, keretse ari njye ubishatse nyine numva binjemo, ariko kuvuga ngo kuko mufana iyo mpamvu yonyine ntabwo narubwo byakunda, kuko nintaha twakoze shuti wenda nijoro niriwe aho ngaho umunsi wose, ni umwanya wanjye nataye, nakabaye ndi no mu rugo nkaryama nkaruhuka, ariko nyine naje, ariko icyo gihe turavugana amafaranga anyishyure Buravani nimba mufana nyuma y'akazi nkomeze ndi umufana, ariko nta bindi bintu byinshi. Tuvuganye nk'umufana, se ni cyo wabwira Buravani wenda uramutse umubonye muri aka kanya? Ikintu namubwira ni uko nkunda indirimbo ze rwose, ikindi ndanamukunda ndamufana, ndi umwe mu bafana be rwose, nk'uko nabivuze nkunda uburyo aririmbamo, biba bitandukanye ahanini no ku bandi bahanzi baririmbaho mu Rwanda, harimo itandukaniro rirerire. Ubwo nyine tubaye nk'uko wabimbajije dukoranye, byaba byiza tutanakoranye, nabwo nyine ntabwo byakoreho ko namufana, nko byakoreho ko nakumva indirimbo ye kuri radiyo nkayumva cyangwa nkayifatishwa telefone, ni ukuvuga ngo nyine ndamufana nk'uko abandi bafana twese dufana n'ibisanzwe.
Hanyuma noneho reka dusoze ngira ngo dutangire ugeze gukomoza ku kintu cyo kuba abanyarwanda kuri ubu twebwe dutekereza nabi cyangwa se mu buryo budakwiriye cyangwa se mu buryo bunyuranyije nibyo wenda umuntu abari muri clip akora twe tugatekereza wenda mu bundi buryo kare umuntu ugira imico mibi kare umuntu umeze gutya noneho reka dusoze ugira icyo ubwira abanyarwanda by'umwihariko badukurikiye ugira icyo ubabwira by'umwihariko noneho kubijyanye na experience wewe umaze kwibonera muri iyo career yo kujya mu clip no kuvuga ngo umukobwa wese ufite uzika afite iyo mpano yo kujya mu ma video cyangwa ni ibindi bitandukanye ntago agomba gukurikiza amagambo y'abantu bavuga kubera ko amagambo arasenya ntago yubaka we ubwe nimba azine zikafite iyo mpano icyo kizere akifitiye nabanza arunguruka yareba uko bimeze arebe ngo amagambo bavuga niyo cyanagariyo no kuvuga ngo yigerereyo yirebere kuko nanje nabyemeye ariko nigereyeyo ikindi abantu bari kubifata nyine nabi ntago wakura abantu mu mitwe ikintu kiri mu mutwe ariko wowe ni wowe ubuze ukuri kwawe wowe ni wowe ubuze ukuri kwawe n'impamvu bikora ubuzi n'ikintu bikumariye niyo mpamvu utagendera ku magambo y'abantu ngo bavuze kuko nta gihe abantu batavuga nta gihe batazavuga wowe kora ibyawe ku murongo wawe ni wowe uzi ikintu bikumariye ni wowe uzi ko ibyo bavuga atari byo kuko n'ubundi wawe bikora ntabwo bya n'ubundi wabikora utagiye muri video kuko imico yawe ufite ntiyahinduka kuko wagiye muri video n'ubundi ni ikintu kikurimo kandi kikurimo ntaho kijya ubwo navuga ko abantu bakibifite mu mitwe yabo ntabwo ari byo ntabwo ari byo ntabwo ariko bimeze na umuntu wese uri mu bintu by'umuziki abazi ko ari aho ngaho nta n'ahantu binahuriye kuvuga ngo niba afite inzira yawe ni inzira ye n'uwo ngubu uvuga ko ari ibintu bibi ubwo nawe afite izindi mpamvu ze runaka niyo mpamvu umuntu afata amahitamo ye agahitamo inzira ye ubwo navuga ko n'abandi bakifite iyo myumvire babereka kubera ko aho ngaho uba wanduza izina ry'abantu uba uri kwica izina ry'umuntu ubwo nimba uvuze ngo abakobwa bajya mu mavidiyo bameze gutya ni twese ubwo uri kwica amazina y'abakobwa bose babijyamo kandi ntabwo ari byiza kirazira gutunga urutoki umuntu utamufashe umuntu ubikeka gutyo azagenda abwira uwo yabonye abikora ntakajya avuga muri rusange kuko twese turatandukanye twabaye mu buzima butandukanye tuzi n'impamvu tubikora ntabwo ugomba kudushyira mu gatebo kamwe ubwo ubivuga ajya abwira uwo abwira kareka kwanduza izina ryacu kuko twubaha akazi dukora cyane kuko twebwe tugakora nitwe tuzi ikintu katumariye nta mpamvu yo kugapfobya abanyarwanda mu byo mutwubahe kuko ni ukudutesha agaciro umuntu wese wacana ngo duriya mukobwa wa mukobwa ni ikintu kibi cyane kitari cyiza nasaba abantu rero kugira ngo bumve ko ari ibintu bisanzwe bajye bareka ni nk'akazi gasanzwe muri make kuko karaguhemba keretse udahembwa wenda nibyo wavuga ngo nta sinzi ariko nyine mu mitwe y'abantu babigabanye kuko ni ikintu kitari cyiza ku masura yacu